nyine urumva nabonaga niba ari amafaranga ya speaker nkahita nyigura nkayishiraho nabaga nkagura ikindi niba ari piano nkayishiraho nabaga nkagura so igihe nabaze kubigwiza rero byose sinavuga ko byari byoroshe byantangire kugira ngo ufate inzu nini ufate ahantu ukorera ufate iki byari urugendo nyine rutoroshye ariko hamwe n'Imana naje gufata decision nk'umusore ndavuga ngo kino kintu ndagitangira kandi naje kugitangira koko kiratangira kibaho navuga ngo naboneyemo n'umugisha w'Imana mu gutangira natangiye neza mbona abakiriya bambereza n'icyizere ndatangira ndakora iyo myaka yose ndayisurvivinga kugeza n'uyu munsi ndacyari muri production so nuko natangiye akazi kanjye rero imyaka ibaye kuva 2014 imyaka ibaye hafi umunani ndi muri studio yanjye ntawe turwana donc nkora ibintu byanjye uko ntekereza kandi nibisharinga abantu uko nshaka muri studio yanjye niba wabuze icyo ukora jya ushaka icyo ukora niba udafite icyo ukora shaka akantu ukora urumva hari abantu usanga babaho adafite akazi adafite iki abaho n'umuntu tugiye kumwibazaho abaho gute arya gute yambara gute abagora abandi reka mbyite gutyo niba abantu ujya usanga aguma asaba hano iyo bamwanze iyo bamwangiye akumva ko bamwanga akagenda asebanya akajya hano agasaba kandi abo bantu bari kwiga piano rwose mbese wigisha gucuranga online kuri cano ya birashoboka ko umuntu yakwigiraho akabifata ya cyane rwose hariho ababifata hariya kuri cano ko mba nabisobanuye ndabirambura nyine nkabisobanura nkerekana amanota amwe kuri Shalix Music ngakora n'indirimbo runaka nkereka abantu ko zacuranzwe nyuma yaho hari n'abandi baba bashaka ko dukora online twiga online dutangira amasomo online nkajya mukurikirana umunsi ku wundi kaze nagushimire komeze no kwifuriza umwaka musha wowe dukurikira umunsi ku munsi kugire ko uri umuntu w'agaciro cyane niba ushobora kumaze kureba na video imwe ya BMC ndagushimiye cyane niba warako subscribe ndagushimira cyane nawe dukurikiye wenda ari ubwa mbere ndagusaba gukora subscribe kugira ngo uzibone ibiganiro ni byiza cyane kandi bizagufasha nitwa Bonfise Gapangwa nasuye umuproducer. Producer niwe turibuze kuganira uyu munsi mu kiganiro Umunyamulenge Kumurimo. Ndatekereza ko benshi mudukurikira bitewe naho mwagiye mukurira benshi bagiye bakora imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi nyuma yuko baje mu bihugu bigiye bitandukana bahasanga indi mirimo batari bazi. Ibi biganiro bizagufasha gusobanukirwa imirimo igiye itandukana uko ikora inyungu bakuramo wenda ufite abana bashobora kwigana cyangwa wowe wibaza icyo wakora ukakibura ibi biganiro bishobora guhindura ubuzima bwawe nkunze kubwira abantu ko intego ya BMC ntabwo ari ukubona subscribers na views intego nyamukuru ni ukugira uruhare mu kuba twabona umuntu umwe cyangwa babiri twahinduriye ubuzima biciye muri ibi biganiro cyangwa tukamufasha reka sabe shalom tuguhaye ikazi Murakoze cyane. Ibwira abantu batakuzi mbere yuko tuganira. Amazina yanjye nk'uko wari ubivuze nitwa Mwizerwa cyangwa Mwizerwa Shalom. Akabaho n'akandi bajya banyita ngo Shalix. Ajyanye n'akazi ariko kavuye ku izina Shalom n'ubundi. Urabiza basa ntibakunze gucamo amazina bakakwita uko bashaka. So banyise Shalix kandi karamfata. Ubwo mu kazi banyita Shalix ariko amazina yanjye asanzwe ni Shalom Mwizerwa. Ndi umugabo wubatse, afite abana babiri, nkaba ndakijijwe nkunda Imana. Ibikorwa byanjye byose wenda ibyinshi bijya guhura n'ibikorwa by'abakristo reka mbyite gutyo. By'iyobokamana. Ni nayo mpamvu yitwa Shalom. Shalom wajya ni nko kuvuga ngo Yesu ashimwe. Oye. Kuko nkunze kubona abarokore benshi baramukanye ngo shalom. Shalom ubundi ni ijambo ry'igiheburayo risobanura ngo peace, amahoro. Uvuga ngo ubwiye umuntu ngo shalom, niba umubwiye ati amahoro.
amahoro amahoro ya abarundi bagiriye ndamukanye bo baranaramukanye ngo amahoro ya amahoro ubwo ni yes shalom umwaka warangiye neza 2021 ah twabonye urangira hamwe n'ubufasha bw'Imana twarawambutse uriya wa 21 no gutari borosha ariko baratambutse ubu turi mu mwaka mushya cyane intego wari warihaye muri 2021 zaragenze neza zaba successful sinavuga ko zabaye successful ko nifuzaga ariko habayemo impinduka z'ibintu byinshi kubera ukuntu umwaka waje tutawiteguye hari igihe umwaka utangira ukaba wapanze ibyo uzakora mu mwaka ariko iyo umwaka waje ujye uzana nyine n'ibyawo harimo na rya jambo Yesu yavuze ati iby'ejo bibarabejo niba ari Yesu wayivuze iby'ejo bibarabejo ni ukuvuga ngo twebwe turapanga ariko iyo bigeze mu gusohoza ibyo twapanze tubiragize Imana urumva uyu mwaka wajemo ibibazo bya covid uhindura ibintu byinshi cyane bya affecta tuzi twinshi bya affecta yarabona ni sectors zose z'ubuzima zabaye affected ariko turashima Imana ko bamwe corona babereremo blessing bayibyaza umusaruro abandi bibaviramo uruhombo yego yego ariko ubuzima bumeze iyi corona yaje ni ukuvuga ngo utari umuntu uri diverse mu bitekerezo udashobora gutekereza vuba urebe icyo wakora ushobora kwisanga uri muri abo bantu bari kurira ko bitagenze neza yego yego yes reka tuje mu kazi kawe twagusuye mu kiganiro mu Munyamulenge Kumurimo hano ni muri office zawe cyangwa muri studio aho ukora akazi ka production aka kazi ndagira ngo tubanze tukaganireho ariko mbere yuko tugane ku kazi kawe mbere yuko uje muri production ukitwa producer Shalom ukaba ufite Solver Music Shalix wakoraga iki warubayeho mu buhe buzima murakoze cyane nge ndumwana wakuriye mu muryango w'abakristo papa ni pasteli urumva twakuze nge nakuze nisanga ndi mu bintu by'ikanisa mu rusengero wegera abaririmbyi abacuranzi ariko ahantu naje gutangira passion yo gukunda ibyo gucuranga n'ibyo kuririmba hari nko muri 2004 gutyo niyo natangiye urumva nari maze gukuraho ntangira kwegera abaririmbyi n'abacuranzi so nisanga mu bintu by'abaririmbyi nisanga ncuranga Kigali n'ahandi hose twagiye tuba noneho nkomeza nkunda ibyo kuririmba no gucuranga amaherezo urumva ko umuntu agenda developer ya mpano yawe nibyo byaje kumviramo ubu producer hariho umugabo umwe muramuzi witwa Mima uba muri alarm niwe yigeze kunyegera yambwiye se kuzi gucuranga baje kwiga ibingibi bya production kushobora tahati ya ko mpari nanjye ndabishaka natangiye gutangira kubyiga ubwo kubera ko byari ibyanjye nahise mbikomeza kandi nahise mbigiramo courage n'umugisha kugeza n'uyu munsi akaba aribwo ndatekereza kuva icyo gihe kugeza ubu siniheze mbireka nahise ntangira kubikora kugeza uno munsi rero niyo mpamvu wena ndimo nditwa ngo producer nuko byatangiriye ariko cyane cyane nibyo kuririmba ibyo gucuranga gutoza abantu ibintu byo kuririmba ibintu nyine bijyanye na sound no kuririmba n'ibiki nibyo nisanze ariko cyane cyane nzagufata kano kazi ka production nk'umwuga mbese usibye kubukora production uranaririmba ukanatoza production rero cyatumye ngijyamo navuga ngo gifite amanota menshi nuko mfite iyo mpano yo gucuranga ucuranga izi instrument ucuranga piano agerageza aho bazi abandi baba badahari nayicuranga drum nayicuranga neza cyane gitari acoustic nagerageza ibindi byose nageragezaho bukeye ariko piano niyo navuga ngo niyo murimo wanjye nicyo nakoze cyane no gutoza abaririmbyi urumva kubera ko twakuriye mu makorali n'ibiki n'ibiki nibyo byatumye rero ngira iyo experience yo kuririmba no gucuranga yego yego mbese Mima niwe wakwigishije production Mima urumva niwe washizemo iyo passion yo kwiga production ubwo hajya musura muri studio yiwe nkareba ibyo akora akanyereka utwo nari ubwo utwo mubajije
gutyo nawe urabyumva nyine uri gukurira ku muntu uzi gukora ikintu kandi w'umumeyere cyangwa ukavuga the best producer mu gihugu. Yeah, voilà. Urumva niyo atakubwira ikintu ariko iri kumureba ibyo ari gukora kandi ukabona ibyo yakoze ibyo ari byo nawe ugenda wiga kubera ko ari ibyawe ukabifata vuba cyane. Yego yego. Umaze kuza muri Kenya waje ufite ubumenyi bitutangira studio cyangwa nawe wabanje gustruggleingura pagasa nk'abandi bose. Urumva narinje mu gihugu ntazi ntazima abantu mu mezi ya mbere cyangwa se umwaka wa mbere wari umwaka wo kubanza kumenya igihugu. Ugeze imyaka ingahe muri Kenya? Actually ngeze imyaka igera nko mu 9. Yeah, 9 irenga. Yego yego. Urumva naraje rero nk'umushyitsi ahantu ntuzi igihugu, igihugu kiraruta ibindi bihugu twagiyemo kiri developpe. So twaje dusanga ari igihugu nyine utapfa kwinjiramo gutya gusa utangire ugire ibikorwa cyangwa se ube stable. Urumva byantwaye igihe nawe byumva gustruggleinga. Sinavuga ngo narastruggleinze bimwe byatuma manura marira ngo narastruggleinze. Oya, ni struggle tu z'umusore ushaka kwiteza imbere. Yego yego. Okay, uza gutangira studio gute no gukora kandi gusubira muri bwa buzima wakoraga? Urumva rero naraje mu minsi ya mbere ahubwo naje sinzi akazi kose burya ukora abantu barakumenya. Mu minsi mike nahise numva abasore bamwe bamamagaye ati hano hariho studio idafite umuntu waje ukaba uri gukorana nabo. Ndagenda turumvikana umva n'ikirimi sinari nkizi cyane b'abanyakenya. Abanyakenya turatangira turasinya turatangira turakora ariko urumva narimo niga ikibuga gishasha narimo niga abantu ntangira gukoresha programme ntakoreshaga iyo nize. So biba nka practice ariko nanone menya abantu ntangira gukora gutyo biza kugera igihe mbona indi studio Mombasa ikindi gihe ndagaruka hano Nairobi nakoze muri studio zitandukanye cyane kugeza aho rero wenda ni naho tuza kwibanda naje kugira vision yo gutangira studio yanjye. Nayitangiye muri 2014 ngira ngo niyo natangiye officiellement kwikorera nshaka n'izina rya studio ndatangira kuva icyo gihe kugeza uno munsi nibyo nkora. Urumva nkora muri studio yanjye yitwa Solver Music. Itandukaniro riri hagati ya Shalix Music cyangwa Solver Music, hagati ya Shalix Music na Solver Music niri? Okay, ugeze neza kumbaza icyo kibazo. Solver Music ni studio ni recording label naho turekodinga ibyo dukora indirimbo inyigisho ibintu byose turekodinga bisaba ko tuza muri studio niyo Solver Music. Ikintu cyose ngewe nicaye nkarekodinga nkakora ni Solver Music. Ariko iyo ngiyo Shalix Music ni channel natangiye kugira ngo nigishe bene wacu abantu bose bavuga ururimi mvuga bigishe ubumenyi nzi kuri piano. Kuko ari aho wasangaga winjira mu rusengero runaka ugasanga abantu bavuze ibintu bitabaho kabisa music wumvishije ahandi nziza wagera muri church yanyu ugasanga hariho music udashobora kwicara ngo wumve cyane. Bigasaba rero ko njye nahise mfata initiative yo kwigisha abandi yo kwereka abandi kubera ko ibyo nzi hari ibyo nagenerekwa n'abandi ariko hariho n'abandi bagiye bampisha kumenya ibyo nari nashakaga kumenya. Ubwo rero maze kubimenya rero nanjye navuze ngo sinitura ba bantu banjye kutabigisha mpita mfungura iyo cano kugira ngo abantu bige kandi abo bantu bari kwiga piano rwose. Mbese wigisha gucuranga online kuri cano? Ya, birashoboka ko umuntu yakwigiraho akabifata? Ya cyane rwose, hariho ababifata hariya kuri cano ko banabisobanuye ndabirambura nyine nkabisobanura herekana amanota amwe kuri Shalix Music. Kuri Shalix Music ngakora n'indirimbo runaka nkereka abantu ko zacuranzwe nyuma yaho hari n'abandi baba bashaka ko dukora online twiga online dutangira amasomo online nkajya mukurikirana umunsi ku wundi bagakura bamwe bamaze no gutera imbere. Icyo navuga Shalix Music niyo kwigisha abantu gucuranga. Solver Music ni akazi production yanjye. Okay. Icyo gitekerezo cyaje gute rero nyuma yuko ushika mu gihugu ukaciga ugakorera abanyakenya kugira ngo utangire inspiration yaje gute
ubushobozi babukuye mu gihugu kigoye nk'iki nk'uko tuvuga cyane cyane ko mbona afite studio nziza irimo ibikoresho byiza kugira ngo ube waba ebo gutangira studio nk'iki naka kazi byatangiye gute ikintu cy'ambere navuga ikintu cyose ni passion y'umuntu urumva nibyo nariraga nibyo nifuzaga nibyo nisangagamo noneho ngatekereza eske izi ngendo zo gukorera abandi ngaho ndi muri no studio wenda ari uko ibintu bitagenze uko bifuzaga imfane cyangwa de donc bakabigutaho rimwe na rimwe producer nawe ukibaza se ngiye gukora nabi kubera iki ibintu bigenda bihinduka ukabona n'ikindi gihe urimo urakiza abandi urimo urakora ugateza imbere abandi so utwo tuntu twose ni du challenges umuntu no gutegemera ku bandi no kuvuga gusa urimo urategeka ku bandi imibereho yawe urimo urategeka urimo urage ni vision y'abandi uri kugenderamo so nibwo natekereje gutangira vision yanjye nkiri muto reka mbyite gutyo nyifite imbaraga ntangire nkore nzamure career yanjye nzamure vision yanjye nanjye bizageraho nandika abakozi cyangwa se ntera imbere mu buryo bwanjye nibwo nahise nicara hasi hamwe no kwizera Imana warumbaje se ubushobozi wo kuye no gutangira urumva rero maze gufata decision nta muntu nari mfite ndirira hano muri Nairobi nari njyenyine narimo nikorera kandi nizera ko icyo washatse gukora ufite ububasha bwo gupanga ukagenda usavinga icyo nakoze nahise nirekura njya mu yandi ma studio baramfata nyine nk'umukozi ariko nkajya nkora mfite target kora saving nkora saving urabizi ibintu by'abasore nta kintu naguraga cyo kwiyemera ntacyo nagiye urumva amafaranga nabonaga yari saving amafaranga nabona niba nkoze album ahantu kabona amafaranga afatika kashira muri saving gutyo igihe cyagera nkagura niba ari speaker igihe cyagera ngwijijeho amafaranga nkagura microphone igihe cyagera nkagura akantu gutyo kugezaho naje gutangira nza no gufata inzu y'akazi ndatangira ndakora ndi gusavinga kugezaho naje kugwiza nyine amount ishobora kugura utuntu nyine urumva nabonaga niba ari amafaranga ya speaker nkahita nyigura nkayishyiraho nabaga nkagura ikindi niba ari piano nkayishyiraho nabaga nkagura so igihe nabaze kubigwiza rero byose sinavuga ko byari byoroshe byantangire kugira ngo ufate inzu nini ufata ahantu ukorera ufata iki byari urugendo nyine rutoroshye ariko hamwe n'Imana naje gufata decision nk'umusore ndavuga ngo kino kintu ndagitangira kandi naje kugitangira koko kiratangira kibaho navuga ngo naboneyemo n'umugisha w'Imana mu gutangira natangiye neza mbona abakiriya bambereza n'icyizere ndatangira ndakora iyo myaka yose ndayisurvivinga kugeza n'uyu munsi ndacyari muri production so nuko natangiye akazi kanjye rero imyaka ibaye kuva 2014 imyaka ibaye hafi umunani ndi muri studio yanjye ntawe turwana donc nkora ibintu byanjye uko ntekereza kandi nibesparinga abantu uko nshaka muri studio yanjye reka wenda tugaruke ku muntu utazi production icyo ari cyo ushobora kumva azayifuza kuba producer ariko atazi kwikora atazi challenges zibamo ubimusobanurire production rero nigeze kumva kano umuntu arimo aravuga production akananirwa akavuga production production ni uguproducinga nyine ariko twebwe ni music production ni ikintu cyose kijyanye no kurekodinga music urumva abaririmbyi baraza nkumva indirimbo yabo ngatangira nkabakosora aho bari buririmbe ukuntu nyine nkabakosora nava aho ngaho nkajya kuri piano cyangwa se ngafungura machine ngatangira nkakora beat cyangwa instrumental namara kuyikora nkashyira abaririmbyi kuri microphone hariya umwe cyangwa uko nabisetinze bakaririmba barangiza nkabitunganya hariho bamwe baririmba amajwi bitangaza nkabitunganya namara kubitunganya nkabihuza na ya instrumental nkabikora neza nkabikorera icyo bita mixing nkabikora mastering noneho indirimbo igasohoka nizo za ndirimbo mwumva abantu batunze mu matelefone yabo cyangwa iki niyo production ari nayo ikintu cyose nyine twumva by'indirimbo ibintu byose biri recorded akenshi bikorerwa mu ma studio bikorerwa
bikorwa n'abantu nyine babigize umwuga ba recording aba engineer ibintu nk'ibyo ariko twebwe cyane music production ni ibijyanye n'indirimbo ni ibijyanye n'umuziki ibintu byose bijyanye no kurecording umuziki n'indirimbo ni ibyo ngibyo dukora muri music production mbese ukora imiziki yari yose aba secular gospel umuziki ryo ikintu kijyanye na recording cyose sinavuga ngo ni yose nge nkora navuga mu 99% ni gospel izi zindi sinavuga ngo ni secular hari umuntu ushobora kuza akaririmba indirimbo wenda ikangurira abantu amahoro ikangurira abantu gukundana ikangurira indirimbo yose iza kuzana impact nziza muri society ndayikora ariko bya bindi hariho bamwe umwe yigeze kuza muri studio hano arambwira ngo mfite amafaranga ndashaka kunkorera indirimbo hase gatangira twumve yari umunyakenya ahita atangira kuririmba ikiririmbo sinabakivuga ibiririmbo na lyrics yarimo aririmba bimwe biteye isoni bitabwira ati rero njyewe nubwo wari uzanye amafaranga ntabwo njya nkora izi ngizi reka nkurangira ahandi cyangwa se ushaka hari ingingo ati basi ntuzashire izina ryawe uzankorere gusa ndabatoya reka nkurangira abandi babigufashemo kuko njye imagine urimo akora ikiririmbo gisa nabi uri gutya gusa buri munsi buri munsi mixing uva kirinjira muri spirit kinjira mu mutwe kinjira mu mubiri so njyewe ntago nahisemo iyo nzira nahisemo gukora gospel kuko ari nayo impaye amahoro mbese ukorera abahanzi bw'igiti cyabo n'amaministeri n'amakorari bose muri rusange yego hari umuntu uza afite gukora wenyine hari artiste wenyine hariho abaza ari groupe hariho abaza ari choir korali mukicara mukabipanga mukabikora hariho ministeri zitandukanye urumva nabo mbafata kimwe na groupe so dukorera abantu bose ingeri zose uko baje challenge ubona muri aka kazi ka production ni izi challenge rero ya mbere challenge ufite amahirwe menshi yo gufunga akazi reka byite gutyo kuko abakiriya baza nta muba mwavuganye umuntu ufite indirimbo niba ubyuka akaza akagushaka akaza mukavugana ndetse na benshi mujya munavugana bakagenda ntibagaruke sorry challenge mbona rero muri kano kazi nuko ni business yose ni business zose utegereza abakiriya kugira ngo baze abenshi rero bafungura studio bafite expectations nyinshi bafite atekereza ko agiye guhita atangira abona amafaranga akorera umustar agire gute ugasanga sibyo siko ikibuga kimeze bisaba ko ukora cyane udakoze cyane ufite amahirwe menshi yo kubivamo ukabireka ugakora ibindi hari abantu benshi twigeze twumva batangiye studio bakazifunga agafungura indi bikanga akajya gute challenge ya mbere nyine ni ukubona abakiriya nka business zose zindi bisaba ko wihangana ukabona abakiriya challenge ya kabiri ni igihe wabonye umuririmbyi cyangwa se groupe mukavugana mukaba mufite contract mwavuganye hanyuma wowe ugakora part yawe ibo byagera igihe cyo kukwishyura bikaba ikibazo mugatangira mukarwana n'abantu nyishyura gera gute wumva wakoze akazi kawe byagera ahantu wishyurwa nk'ubu dufite ama projet menshi aba aryamye hano y'abantu bataye hari n'undi ubyuka hanyuma y'imyaka ibiri akaguhamagara ndetse ya proje yanjye twayikomeza tukayirangiza habe n'ejo nari mfite meeting y'umuntu twarimo tuganira mbwira ati sorry naryamishije proje ndashaka kuzaza urumva wowe icyo ukora twebwe hano ni ikintu tuba twifuza ko nkora niba ari one week ndangize ya proje yawe nyiguhereza ariko ugasanga nta energy zanjye nta umuriro ntaye time ntaye ibintu byose ngenzi ko ntaye amafaranga ari buboneke muri uko kwezi muri uwo mwanya ugasanga wa muntu we yifitiye nawe plan ziwe urumva akagukoresha yamara akigendera ugasigara umutegereje rimwe na rimwe n'izo projet zikaza kugira ibibazo rimwe na rimwe mugasaba ko mutangira kandi urumva iyo ni challenge imwe yo kutishyurwa uko mwagiye mwumvikana n'abarimbyi kandi abarimbyi bagira iyo ngeso cyane cyane nk'abantu bakuzi bakwisanzuyeho nibo bajya baza bashaka izo feva bashaka kubakorera ibintu bisa nk'aho
bihendutse kandi wowe uravunika ugakora energy zawe zose ariko bagashaka ko ubafata nyine friendly kandi uwumva kandi ari akazi wanamubwira nyine bijyanye n'akazi akumva mubwiye nabi so bamwe iyo ni challenge ya kabiri ya gatatu ni abantu bashaka kuririmba nyamara badafite impano nabo baraza bagatuma dukora akazi nabi reka mbyite gutyo umuntu yurushije runaka aririmba yumva ahita avuga ati nanjye ndashaka kuririmba akaza hano nubwo yaba afite amafaranga yego ariko akaza aje kwica akazi so mugakora ukagerageza kumwigisha ukamukorera practice iki ariko amaherezo indirimbo igasohoka ariko urumva si kimwe nuko nakorera umuririmbyi uzi kuririmba indirimbo igenda isohoka isa neza abantu babishima ariko uyu nguyu nawe twasragolinze kumukorera indirimbo ikajya hanze ariko idafite ishusho nziza ariko mbyitegurye akaba ariho nabo abantu benshi batangira kujajingaho urabizi abantu bakunda kureba ikintu gisa nk'ikinegative kitagenda Shalom, aka kazi ni akazi kagutunze n'urugo rwawe wavuze yego cyane rwose wenda reka tugaruke ku kintu cya savings abantu bakora badasavinga aho babwira iki umuntu utisavingira buriya ntabwo abatekereza iminsi izaza izabigoye izasaba ko uzaba warasavinze akantu kawe ukagira ariko saving z'ubuzima ni ibisanzwe niba udasavinga ntufite plan nyine ntufite icyo savingira niba ntekereza kuzagura wenda tuvuge a new camera yo mu kazi ubuse nzicara gusa mvuge ngo ukwezi kwa gatandatu nzagura kamera oya ntangira kubitekereza hakiri kare cyane cyane n'abantu benshi badatangira gukora ibyo bifuza gutangira nuko baticara ngo baplaninge wicare hasi uvuga ati ndashaka kuzagura laptop wenda y'akazi mu kwezi cyangwa next year ubu turi mu kwezi kwa mbere kuno mwaka ushaka kugura laptop muri December utangira uno munsi usevinga uvuga ati se uno munsi ndasevinga ngahe mu kwezi gutaha iyo bigeze muri cya gihe uzoba ufite amafaranga wenda 60% y'ikintu ushaka bikoroha rero kugira ngo ubone ubufasha cyangwa se support ivuye ku bandi bantu ariko ugomba gusavinga ikintu iyaba nari mbiteze ku bantu ntabwo nari kugikora kubera ko umuntu wese aba afite projet ziwe ari gukora ariko naricaye ndavuga ati ngomba kuba responsable y'icyo nshaka gukora ngomba gushaka amafaranga nta n'uwo ngomba kuyakura mu mufuka nzakora afite amaboko njye nkunda no kubona amafaranga yanjye nikoreye nawe nicyo kiba gikurikirana nshaka no kubaza abantu badakora b'abajene cyangwa se muri rusange bashobora kuba birirwa mu rugo bugaca bukira yingara igashira indi rikaza atarwaye atamugaye uwo muntu wamubwira iki ubwo ngo arababaje hari akantu ujya nandika akenshi abantu bakunda kureba status zanjye njya nandika nkavuga ngo niba wabuze icyo ukora ujye ushaka icyo ukora niba udafite icyo ukora shaka akantu ukora urumva hari abantu usanga babaho adafite akazi adafite iki abaho n'umuntu tugiye kumwibazaho abaho gute arya gute yambara gute abagora abandi reka mbyite gutyo niba abantu ujya usanga aguma asaba hano iyo bamwanze iyo bamwangiye akumva ko bamwanga akagenda asebanya akajya hano agasaba habe nanjye none aho ngaho wewe BMC gapanga umbajije ati shalo wampaye 5 cyangwa wampaye 10 niyo nabanye afite ariko ndibaza se uyu muntu urakora uyu muntu ntabwo afite talent akenshi nibaza abantu ni ukuticara nyine ngo atekereze yitekerezeho amenye ngo niyo mpano imana yampaye nyuma y'impano imana yaguhaye ni ikihe kintu wize hariho abantu bize niba barize ubuhinzi n'ubworozi barize kubaka niba barize iki kubera ko utabizi ntibaze se umuntu ashobora kwicara gute yarize niba utaranize mu ishuri ubayeho mu bantu nyine bakora afite icyo ashoboye kuba yakora ese niki ushobora gukora n'amaboko yawe niki ushobora gutekereza n'ibitekerezo byawe ugakora uwo muntu wicara rero akicara nta kintu akora arababaje abapfuye nyine yicaye nicyo namubwira shalom abahanzi umaze gukora indirimbo bazwi cyangwa wazamuye ni bande
sinabavuga mu mazina barahari benshi cyane harimo abiwacu b'abanyarwanda abanyamurenge ari abanyakenya cyane cyane ngewe nkaba muri field y'abanyakenya cyane field yanjye nkuko bivuze cyane cyane n'abanyamurenge ariko n'abanyakenya ariko n'abandi bose turakora sinakubwira hari kintu abantu bajya bitiranya niba narakoreye tubije nk'umuhanzi uzwi abantu mugashaka kunjajinga n'umuririmbyi nakoreye that is not right ntago mbuwo ndiwe kubera ko nakoreye wenda umuririmbyi runaka mbuwo ndiwe kubera ko mfasha wa muntu wanganye nkamukorera icyo yifuza ndetse abenshi ujya usanga bisaba ko nabaganiriza bamenye ibyo bashaka hariho abandi babashaka ndashaka gukora indirimbo imeze nk'iya runaka nkamubaza ndagukorera indirimbo imeze nk'iya runaka gute wowe uri wowe turakora ibyawe turakora vision yawe turakora indirimbo yawe nk'uko wifuza so abaririmbyi barahari benshi sinashatse kubavuga mu mazina ariko barahari benshi navuga ngo ni nayo mpamvu uri hano kubera ko ibikorwa byagiye bisakara reka dusoze wenda utanga address ku bantu bifuza kugana Solver Music Shalix bakaza bagakorerwa indirimbo hano bakaba babaza information kubisaba nanze kukubaza ibiciro n'ibindi kubera ko bizo ni ibintu muganira n'abantu ariko uwakwifuza kubona no kubaza mo about this wenda mu zonta kubashije nagira ngo duhe address yawe bayibone yego murakoze cyane kandi nshimira na BMC TV and Radio thank you mwadusubiye cyambere nyine munadutangarije ibikorwa ariko nanone mufungura abantu mu mutwe kugira ngo nabo batangire batekereze icyo bakora adresse zanjye wanditse Solver Music kuri Facebook Solver Music wenda uraza kwibereka uko yandikwa wanditse Solver Music kuri Facebook kuri Twitter kuri Instagram kuri YouTube kuri YouTube wareba ibyo dukora dufite ibikorwa bitandukanye nabonye hano hasigaye haza abahanzi ngira ngo n'abavuga butumwa yego hariho vision nagize yo gukora agasene kamwe aho turirimba ariko hakavugwa n'ijambo ry'Imana so turabikora buri cyumweru ngo ntibizarangire uciye mu kanisa hano mane nawe hari umwe yambwiye atahubwo iryo ni ikanisa gabatanye niba utabizi ya nabishize kuri Shalix Music ndabyita egemea egemea bivuze ngo kwegera to lean on sinzi ko nabivuga mu kinyarwanda so ibyo ni byo bikorwa nkora hariya ariko cyane cyane production ushatse rero niba wenda muri description dushaka kuza kwandika nimero yanjye ushaka kuririmba gospel uzaze rwose dukore kandi tuzagutreatinga neza icyo njya mvuga hano njya mvuga ngo we are a quality music studio kandi twebwe icyo ngenderaho gusa mba nshaka kugira ngo ngere kuri vision y'umuntu something unique about your production aho utandukanye n'abandi ba producer nico aho ntandukanye n'abandi ba producer ngiye mbashaka ngo nemeze wa muntu ko ashobora gukora ikintu cyiza tukagikora tugatangira zero kugeza kirangiye simbasha target yanjye si ugukora abastar target yanjye ni umuntu ufite passion niba ari indirimbo ufite ushaka kujyana hanze niba ari igihangano wumva kikurimo abafaransa baravuga ngo le parole s'envole ariko les écrits restent so umuntu ushaka kurekodinga cya kintu umuntu ushaka gutwara ubutumwa mu bandi umuntu ushaka uwo ngo turakora kuko abashaka kuba abastar bajya baza tukagorana bajya baza bafite expectations ziri urazura urambwira gute wowe nibwo ubitangira urashaka gukora indirimbo imeze nka joy celebration ntibishoboka so abantu nkabo rero baraza bakakugora so aho ngaho niyo mwatubonera Shalix Music cyangwa se Shalix Music akaba ari ikindi gikorwa nkora ya wenda abantu bige kuri Instagram barakwandikira ukaba contact zawe mukaganira shalom reka ngushimire ku mwanya wawe ku nama nziza usangije abakurikirana BMC Radio and TV nawe wadukurikiye reka ngushimire kandi ku mwanya wawe wibutse gukora subscribe kuri BMC Radio and TV ndetse no kuri Shalix Music wenda kugira ngo nabonye ubu ngubu ari channel active cyane z'abaririmbyi batandukanye kandi baririmba neza ubone izi ndirimbo ubone n'akazi ka Shalom
abafite impano zo kuririmba nibyo twahoze tuvuga abantu bishwe no kutitahura bakaba bari mu by'abandi kandi bafite ibyabo bashoboye mu mwitahure witekerezeho wimenye hanyuma ari ufite impano yo kuririmba gana aba producer bagukorere impano yawe uje hanze kandi uyibyaza umusaruro nkomeje kubifuriza umwaka mushya mwari kumwe naje bonfise gapangwa mugira amahoro y'Imana naho gutaha.